Je me casse chaud. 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 Je me Gunasa n'ufite ugende na n'umwana w'uhinja mu nzira mu kintu duhinde. Ariko wa mukobwa we. Wese kututembera mu maraso nka serumo koko. Umuhanda twemerewe kugendamo twese. Abanyamaguru abafite ibinyabiziga twese tugomba kugenda. Kireka niba ikindi kikubangamiye. Koreco byo ukamara. Ariko kobi. Naso n'ubufite wowe. Ubu wabuze urungano rwawe mu ngano ushobora kugenda nawe mu nzira nk'uko ubugendana n'uwo mukecuru. Hakwe hari umuntu ugira isoni z'ubuzima bwiza kandi mu buzima bwiza ndaryohewe ndagira isoni neza yego rato urabizi ndakubahanga mushiki wanjye ariko niba ushaka ko tubana amahoro neza kandi ibintu bikagenda neza banze wige kubashira ishiri pole rato banze wige iri ni ishyano nagushije buriya nuko nabuze umuntu ubwira urumva nari kuvuga ngo ndihe ibi nibyo abanyarwanda bajya bavuga ngo urakabona ishyano nararibonye nanjye byarangwiririye Ariko Ana ndashaka kumenya ikintu warahaye Kobe kuburyo ushobora kumugira igicucu gutya ntabone ntarebe Niki sure turukunda yamaye no kunyumva ahubwo mwige mutigeze munashaka kunyumva ari kintu Ariko none narumaye koko Naba nange nabonye yombeho Nawe uzamushaka uzabe kuko ndumva ibyo namuhaye ubizi Nawe bimuha gukunda cyangwa akunyure Gusa ikintu nakubwira cyo nzashyira mbimenye nzashyira menye ikintu wagaburiye musaza waba warakimushyiriye mu isombe waba waramuhaye mu ndaga ikintu cyose waba waramushyiriyemo ndagara wenyine indagara ku mugabo wanjye narenze ngo nizo zigira ubuzima bwiza ahubwo se ntabwo ntabwo ujya umuhereza ya vitamine ahubwo reba kane kuvuga nabi kiri kumwe bibi nagukuriye mu mode ubu wambabariye ndetse sinzi ngewe buramba nifashe nanze no kuvuga navuze ikintu mubwira ufite iki se cyo kumbwira ufite iki cyo kumbwira sibyo kuba barakuze barakwangije mu mutwe utareba ese kuba nkundi wowe ntabwo wazanga hari abana mungana ntabwo hari abana batoya wagenda nabo uretse icyo gicucu uburyo bari bansaje ndakuzi n'ibyo ubizi n'ibyo wabica yego mama we noneho wanyuriwe mu gakecuru abakecuru niyo yakunyuze mvuze cyane yewe cyo wakwibutse se kurimo kubebezwa uri mu gituza cya Abraham ukavuga gakeye ikibazo cyawe se ngo ujye umenya aho uhagaze n'agaciro ufite umva nyine nkwibarize Kobe koko uracyamwita umwana kuburyo amubwira ngo najye mubana Kobe ntago mwabanye ntumuze Kobe ni mukuru Nese ugiye kumundusa ngiye twavukanye Kobe uzindeshya afite urakubona undebye urabona ndushye imyaka ingahe wowe Ese na wese na nakumaze Wese nakumaze iki Imyaka n'imibare mwana wanjye warakoze Be twigendere Mbabarira ndumva nashaka gukomeza kureba uyu mukobwa rwose ari kumbangamira kandi byatuma mwubaho kari demaye demaye watuje basi basi tuza duturane reka nkubwire ana nzashyirwa menye ikihishe inyuma y'ibi bintu nugire ngo njyewe mba nuje basi reka ngusange ngo hobere tujye imbere cyangwa uko mukomeze mugende iyo mwari mugiye abantu bavuga ngo ni twaro batiye kubona ikintu cy'igicecuru kiraho kigenda gishuka abana kumane sirashaje kandi gikecuru urumva ko nari kumva barigande be bimwe rero aravuga bya gikecuru kandi uracana agenda nka muhimi gere kwihanganye isuka rya buroyo mureti nari muzi ako se tante sinakubwiye ko ntari burye sinzi n'ukuntu utekereje gutegura uwo mureti pe ntabwo ibyo nshaka si byo ariko wagerageza ndarya se ubundi ngo bimarire iki sindi burye ngo byibuze ngo nako kabaraga ndi butore ngo nterure umwana wanjye wa mukobwa yabyihoreye napfuye mpagaze
kurya ntacyo bimariye pe. Byihorere. Byihorere byitwariye ibiryo byawe, isi yaranyigishije, umva isi yaranyigishije ku buryo numva nta kintu na kimwe gikeneye. Abantu bose bamvuyeho. N'uwo nakitabaje uwo ari we wese sinkimubona. Ibi ni bya bindi bipfa bita ngo gupfa uhagaze. Reka rero nipfiriwe nzanira ibiryo. Sibyo. Gusa icyo nagusaba wa mwana w'umukobwa we. Mfasha ukomeze undere umwana neza pe. Umwana wanjye umwiteho. Dore ko ubikora neza, umwitaho nk'aho ari uwawe, nzakwitura bidatinze kandi nzakwitura bikomeye cyane. Akomoje. Uzanyitura bikomeye? Uzanyitura bikomeye se gutekana utariho. Urabizi ko ubuzima bwo buzima kubera ko umuntu aba yariye. Uramara umunsi utariye, undi ukaza. Uzanyitura ibyo ukwiye n'uwo mwana uri kurwanirira ishyaka. Azakubona ati wagakwiye guhangana ukarya utitaye kuri ako gahinda ufite ukazanyitura ariko nyine nawe ufite ubuzima buzima n'uwo mwana agakura akabona ko mu bibazo wari urimo waragerageje uko wari ushoboye erega njye ntabwo namurera nk'uko wamurera uri genda ubundi ariko wari nyine rero ndakwinginze jya ugerageza basi wakariye uyu mureti nkakuzanira n'icyayi ukagerageza pe. Komeza undwa ibintu kuri niwe maboko yanjye, ubu niwe maboko mfite, nawe maguru mfite. Mabuja, umwana wawe aragukeneye, agukeneye cyane. Kandi umwana wawe ahora ari umwana wawe, waba ufite amaguru, waba utayafite, waba ureba, waba utareba. Rero wimwima amahirwe yo kukugira nka mama we. Wishaka kwiyangiza, ngo azakure n'agahinda ko kuba ari imfubyi. Kandi wakabaye ukora ibishoboka, ukagwa muri muzima. Wikita ku bibazo ufite kano kanya cyangwa ngo nuko ufite ikibazo cy'amaguru. Umwana wawe ibyo ntabwo yabibona. Ahubwo agukeneye nka mama. Yakoze nakubeshya umwana wanjye ari kuntera agahinda. Umwana wanjye ari kuntera agahinda. Mba nibaza nk'umunsi yakuze akamenya ko napfuye nzira ibi bintu. Akamenya ko ikintu nazize kwari kwirukanka hejuru y'ibintu bidafite agaciro. Bikagera aho binyambura ubuzima. Ntabwo nzi ko umwana wanjye azambabarira, nta n'ubwo nzi ko azabasha kubyakira. Njye kukwambura ubuzima byo n'ibiri, ugomba guhangana bakubayeho. Kandi umwana wawe nabikubwiye mbisubiremo, ahora ari umwana wawe. Ntabwo azita kuri ibyo uri gutekereza. Ayo magambo y'abantu nta kintu kizamuhindura ngo gitume ataba umwana wawe, kandi azahora ari ku ruhande rwawe. Ariko none uzi ko amaherezo ino modoka turimo ndiho nibuze kwitwara mvuga ngo nk'igihe kingana n'umunota ndavuga ati reka mbanze ndebe kuvuka ndi kubona ntazi ukuntu meze kabisa what's wrong yagenze gute mwari ko mbona utari hano kandi buriya mba ndi gutekereza ku ijambo wambwiye Mani rije jambo ko mani ngiye turi kumusuvugana ibintu byinshi. Ubu ibintu tuba twavuze sinanabyibuka kabisa. Oh, ngiye bandi gutekereza ku kintu. Ikintu nakorera Kobe byibura ngo numve kuri ya motive kuri mu jamu yankore ibintu byinshi. Kobe yankore ibintu byinshi. None kuba yarama yaramahirwe kugira ngo amfunguze muri gereza n'irimaze mu kiragiye kingana kuri. Kobe naramukoreye ibi byinshi bitandukanye. Kubega yemeze nkaho namwishe kuri tunze umuntu imbunda umeze nkaho bamwishe ariko umujye makaza gafata umwazo uvuga ati reka ngusore muri gereza abizi neza gushobora no guhinduka akaba yagira ikindi kintu ko naratekereje nawe nibyo ndi gutekereza none ni iki nakorera Kobe byibura ngo mbe muvuyemo ideni risa nkaho mbaba mufite ideni rikomeye ntazi ukuntu nshobora kurimuvamo
ariko ndi kubitekereza gusa ngo ndebe niki namukorera byibura nange ngomba ndaruhutse ngo bisa nkaho ngiye man nibyo nakubwiye buriye igihe cyose man buriya umujama ushobora gufata icyemezo especially wari ugiye nko kumuyumukira gutyo man uzi abantu benshi bari muri jail man boyifuza amahirwe nkari yababonye bro bayabuze ibaze kugira umuntu uri inyuma ye kugira ngo uri muri jail agaruke none ahindukire akore rotation aza kurebe abari nawo gukura abantu nikumva icyo kintu nge buri impamvu nabikubwiye man nubwo turi abajama gutyo tuba tubayeho muri live nubwo dukora diru za danje bishi n'ibiki ariko bro igihe cyose jya wibuka man gushimira bro Kenny nicyo kintu ndi kwibazaho cyane cyane nahera gusa utuntu twutwaha duto twamafuti ndimo gushaka kwikuraho muri iyi minsi ndashaka byibura Kobe kumuhereza ubuzima bwe bukamvaho bukamujye mu biganza bisema nawe uri muri ancanga bigiye waye byanyu none suri ushaka kwikuraho ubuzima bwe ukabutanga ushaka kumwica se Kenny genda kubitekerezaho nzakubwira igisubizo cy'umwanzuro nafashe nzakubwira umwanzuro w'ibi bintu ako nyine wanshyize mu gihirahiro mani kuvuga ngo nshaka kwikuraho ubuzima aho nkamusubiza nose ni ukumwica ni ukumushimira nose ushaka kumushimira umwica byibuze wembwira nurasa ku mani ndashaka kobe ndashaka kumusubiza ubuzima bwe nawe umusubiza nyine mani ariko ntacyo nzenda kubwira ibyo ari byo ndakubwira ibyavuye ndaza kukubwira mu mwanya rero ntekereze gusa mani mwanya rero ufite ariko reka nkubwize ukuri buri ikintu cya mbere mani ntuzaringe ku muntu ushobora kukubohora mani ngo gukura ahantu bro ahantu mwariya mani mu nkute nye ahantu utabasha kureba ngo umenye mu yindi si bimeze gute uko waba umeze kose icyo wageraho cyose mani ibyo bizagukurikira nawe uzaba uri wose ujye umenya gushima bro alhamdulillah ntabwo nakugira inama irenze iyo ngiyo gusa imana igushimira ni umuco mwiza ubundi wageze ngo mbitekereje ari uko babanje kubimbwira nuko urabyari ngombwa ko mbitekereza kandi ngomba kubishyira mu bikorwa kandi abizi ko nzabikora niyo mvuga ubwiye ngo mereze umwanya nzakubwira ikintu kiri buvemo cya ndabyishimiye kabisa Maraseke babaje umbwire mbajije wa mukobwa mbwira ko urimo kwanga kurya utarimo kurya none urashaka ngo tukubure se byorere wa mukobwa we none se ubundi ndarya ngo bimarire ikirecu abantu bose bamvuyeho isi yambanye mbi wangiriye inama nanga kukumva nirukanka ku bintu by'isi mbyirukankaho cyane none ari iby'isi ngiye kubibura na kera nakagombye guhereza umwana wanjye nabyo mbibure kuko deje umwana wanjye yamaze kuba uriya mukobwa niwe bahorana nta kinantekereza abone kumva uvuga ngo mama none ndarya ndushywa n'iki ndaruhera iki ko abantu bose bamvuyeho ko ibintu byose byamvuyeho nagaruka ngo kubakabitekereza ntabwo abantu bose bakuveho nko kubitekereza inshuti zawe turacyakuriho uracyadufite kandi wikwicira urubanza rega ibintu byose biberaho kwigisha umuntu amakosa waba warakoze ibyo waba waranyuzemo waba warabitewe n'ikindi cyangwa warabyiteye byose bibaho kugira ngo bikwigishe ntabwo rero ishuri ririmo ubu ngubu rikwiriye gutuma utekereza ko nta muntu ugifite ntabwo rikwiriye gutekereza wumva wakwikuraho ubuzima ngo usige nase hariya reka nubwo wenda muri kuri iyi saha utarimo kumuterura ariko byibuze arakuzi arakubona uracyari nyina urahagaze witekereza gutyo rero igihe bigera umuntu akumva ubuzima bwanze rico ese ubuzima ni iki ke cya nanjye ubuzima sinzi icyo ari cyo kugeza ubu ngubu ntabwo ubuzima ari ukuba umuntu
arambaye harwaye ubuzima nuko uhumeye kuri ho to inshuti zakuvuye yura n'abantu bakiguhamagara yo niwa mushuti wawe tese nihorere ehuke ibyo nandi mumubwira nibyo ntabwo ukwiriye kwica ntabwo ukwiriye kureka kurya urabizi neza kuri umuntu atarimo kurya nta buzima bafite urica gutyo se by'agashinyaguru ushaka iki ese utekereza yuko umuntu wakugeze gutya yari afite n'ubushobozi bwo kuba yakwica kubera iki se atakwije ayo mahirwe uracyaye afite kandi uracyafite ubuzima reka rero kwibara nk'umuntu uraho udafite ikintu amaze je kuri geti iyo twafunzera wafunze uso aka kanya wibagijwe n'iki shoma mutaye umuntu ari nageze pe wagize iki ko numva utanga ucanganya cyo aka kanya bwa ngo tari inye ndange na buzi ntabwo ndana bibitse yo bizashaka kwiba aha nahese je kuta nyene ni jamwe gahunda zanje okay aguse ariko nawe rero nago kimpoma kuri nko mbishaka nyina yerutse umbwira ngo gahunda za Scott nyine nago kimpa report bimeze bide Scott se shaho biragoye uziko imisi yose maze imisi yose maze muri karakazi usko ntarabona Scott ngo iki nago ndabona Scott kandi gute se gutataza muri kampani yawe kuvuriya mugore ngo niana uriya wakureza yafata karakazi yarakabyimbye yakabayemo nka boss yakabayemo nka founder basiwa ibintu byose nago abantu kwa Scott bakibasha kuzi kandi kera hora bipita pitisha buri kanya babona ariko kuva aho yagiye akundamubona ntaraza nta n'undi muntu wa buraza sinzi uburyo nzabigenza kunumva bikaze se nisubiye gura byagenze ute nako nse ibintu bigize bize bara ariko nikubera ramugore kubera ramugore nyina kaze we yakabyinje umva sinzo kuntu namukubwira ateye ubwoba rero wa mugani baranareba bakabona nta cyatuma baza kubera ku byose aba yabikoze neza ariko none se guse wafatwa se gahunda nyina ugahindura undi mupango ntabwo bishoboka gahunda zo nyunda nange ukubwira gusa nanone kutajya mu tubari ngo wenda mwahurirayo nzi ko ibyo bitajya bikora utubari oya njye ntabwo ngiye kujya kwiyandarika nanone nongeye kwicira ubuzima n'izina ryanjye ngo ni ukubera Scott ngiye kwirwana nanamye mu tubari ngo nzahura nawe uko byagenda kose aho twahurira hose nzamutegereza kubera ko nanjye burya ndi smart kandi ibitekerezo byanjye nabyo ndabyizera nzamutegereza kwa kila nswa igihe cyose tuzahura ariko rero reka banze nkubwire witonde kandi ikindi mwana mu bintu byose uvuga mbabara ntuzajya uvugamo izina Ana kuko ngiye dindya no mu mutwe buke misi ishize ngo uramenye ngo niwihorera ngo ntuzavugira ngo Ana ntuzamukorewe none ngo kandi ngo atangiye gukurya mu mutwe ate se kandi bigenze bi nyine mba numva izina rye riri kujya mu mutwe cyane hahindutse iki ariko mwana njyena sinzi impamvu bitajya bimva mu mutwe ukuntu mama yanciye inyuma ngiye buriya ntabwo bijya bimva mu mutwe pe none se agangara boyfriend wanjye ibyo ntiwari umaze kubyibagirwa ntiwari umaze kubishyira hasi ahubwo usigaye umbwira ngo ntuzigere umuhemukira none kandi byaje bite habaye iki byagenze bite mama kuru ndi mukuru wawe ujye umbwira menya icyabaye nuko nitwara ku muntu uko tubana njye ngerageza kubyikuramo pe nkagerageza nkabyikuramo ariko byaranze buriya reka nkubwira mu bahungu bose nakundanye nabo bose aho bava bakagera buriya uriya muhungu yakoze ahababaje
Mr. Ritz, gato. Niwe muhungu wa mbere navuga nkoreye ikintu kikambabaza. Nyine like Ritz, abungu wasabihorera kuri. Ko nerega mu mise shaza rwacu. Wabona birambitse hasi. Hari ahantu uherutse guhurira nawe. Hari ahantu uherutse guhurira na mama wawe. Ninde mwahuye aka kanya akaba yagukorotse ubwonko ukaba waje wahindutse. Cyane. Nyine kankubwire wanabimenye. Shi cya kigoryi twarahuye. Twarahuye kinyiyemeraho. Kujya ansubije bubisi kandi numvaga amaze gutuza nta kindi kibazo nsigaranye pe. Numva nariya kiye nta kibazo ariko twarahuye anyiyemeraho anyiryaho mana buye. Numvaga wagira ngo ari gufata agashima mu gisebe. Akoze. Rero gahunda zawe ndumva zishaka gutuma ngira imipango ibiri ishoreranye ariko si cyo gihe. Aho ntabwo uzi ukuntu biryana. Aricyo gihe njye mfite gahunda yanjye. Ntabwo uzi ukuntu biryana. Ariko nawe tekereza mama. Uyu mama tubana hano. Si byo? Tekereza nawe nka boyfriend wawe. Usanze nyine bari kumwe. Kabaye nyine bacakiranye. Wabyifatamo iwe ntabwo ari nta bose nkajya utoragura ntabwo bishoboka nyine ifate uyishyire mu mwanya wanjye wumva ukuntu umeze bada wumva nkubwire utaza gutuma mpindura ubwenge bwanjye cyangwa se mind yanjye n'impango yanjye nkagira ahandi hantu mbyerekeza kubera ko nyine uko bigukoraho nanjye ndi mukuru wawe birankora ku mutima nshobora ubishobora kurangira nahinduye umutima nagizemo n'ayo mahane n'ifuhe nkaba nakora ibintu bibi kandi uriya mugore n'igikoresho nzikoreshereza yewe nuwo kobe wawuvuga ashobora gutuma ntekereza byinshi kandi si ngombwa njya muri gahunda zawe nawe ugenda muri gahunda zawe nanjye ngende mu zanjye ibikurikiraho komeza umutima ukomeze mbanze ndangize gahunda mfite wirirwa turasubiranye urankanze udutotsi twari turwaye sikora mfite ubunebwe ubwo gatotsi kari kantoye harimo iki ntabwo narira muri ofisi sindarira hano ugomba sinzi ko hano gahunda zigenda ariko rebe nyine urumva twabitekereje ute ega buriya nubwo ejo bundi wambabariye ariko nawe ati ngomba kongera ashaka uburyo musubiza kuri ritime nziza rebe hari ubuzima bwacu rega mba nkumva ubuzima bwacu bwuzuye mu rukundo nyine mbese ubona narakubabariye ubona narakubabariye ndabizi kumbabarira ko warambabariye ariko ikintu cy'icyaka nyine kiri cya gushyiramo ni ukugarura rumba twari urararuka umuntu akubabariye ibintu bigahita bisubira hasi gutya tamvuga ati rero ugomba kugutunga nkabanza kugarura muri modu neza rero bigenda gukunda gusa ko ntabwo nzi icyo wampaye ni umuti mbonye nakwiriye uzawuzane njye nkubikamo uwanjye ubundi zigira ngo ndacyawugendana ubu nanjye ndi mu bantu bagenda hari ingingo badafite uwo ari wo wita ni ukuri undi we narakaye mba narakaye narabibonye yamfata n'imyanzuro kandi ngakomera ku mwanzuro wanjye ariko kuri wowe gufata umwanzuro byarananiye ni impamvu kugufatira umwanzuro byarananiye kobe ndagukunda ku buryo
kurakarira nibura isaha yose bingora. Nshobora kurakara nkikarakaza nkavuga amagambo nkitonganya ariko wangera imbere. Urakarisa umenya urugiye. Iki nicyo bitacura bebe. Nanjye wumve ngo tutari kumwe. Tutari kumwe. Bantu cyanze kutameze neza. Barumva ubuzima bwanjye bwanjye. Aho ikintu kibabaza cyangwa ko twikura mbe. Ni ikintu cyo kunshidikanyaho. Nukuri. Ariko kode. Uri jyewe wakumva wabigenza ute. Wabona ibintu ukabirenza amaso ukavuga ngo ushira inda mwizera ngo nta kintu ari bukore kandi wambonye ndi mu nzira zibiganamo. Urugeraga no karatanya. Kuri we mba numva nazi n'igihugu nakigurisha. Ndagukunda kurusha uko ubizi. Ugukunda kurusha uko ubitekereza ndetse no kubibona. Hanze aha amagambo hari urayazwa uravuga. Ya. Atubwira amagambo y'urucantege gusa. Nanjye niyo mpamvu reka mba nashaka ko tuyaha amatwi kuko ari amagambo aje agasanga natwe ubwacu tudakomeye cyaba ikibazo. Basi ndakwinginze ntuzambaze isoni. Ushire ntuzahinduke. Si bibi. Ibintu bahora bavuga ngo umwana muto ngo araje ngo akuremaye ngo yigendere. Ntibazi yuko nta n'amafaranga ngo. Ntibazi kuko nawe uryame yaya. Jere gihari ndakwinginze ntuzankoze isoni. Okay? Ibi cyo cyose nta kirota. Urukundo rwacu ruzandike mu bitabo. Ahubwo niba ngombwa abana nka generasiyo yo muri 2025 bazaza babyiga mu ishuri bizabisoma. Ibyo ko bizabisoma bakajya babyiga mu ishuri. Tuzabyara kana kamwe gute. Kazaba gasana se, kazaba gasana nyina. Cyane cyo kazaba nawe ari umuhungu. Azaba ari umusore wa danje kuko nzaba nabyitondeye. Ntabwo nzaba nahumagurutse. Nzaba nabyitondeye. Nabyitondeye. Ubwo nawe ari umukobwa ngo noneho. Nawe ari umukobwa. Kamwe. Aka ari umukobwa. Njyewe ko naje nanariye isubiza inzara yanjye. Ubu maze kumenyereza kubaho neza ahubwo sinzi. N'ubuzi baza nahita hano. Oya. Komeza ubimenyere. Ubundi ko ntaho bizajya. Ahubwo sinzi. Ah, nakoresha. Za bathroom yawe se. Ese hari ikibazo? Hano nubwo ari kwa Scott. Ariko ubu aha ngaha uhafite uburenganzira ijana ku ijana. Scott nanjye ninjira niriye. Ubu hatagira umara hose shaka. Bakwibeshye se bakanakureba nabi. Genda ukemura akabazo. Ega wowe. Mae upanga ikintu nawe bebe mae. Nacyo nacyo mpanga nawe. Ngiye basi mu mwanya tubiganireho kuko giye iki kintu bishyize mu sinigeze nyinisha gukora ku bebe wawe. Icyo cyubanze unakikure mu mutwe. Ndabizi mana ubwo iyo umuntu bamugiye mu matwi kuko ndabizi ubundi ubwo imbere twajyanaga ikibazo ugahita ndavuga. Ese mana tuvugishe ukuri. Wigize barita zawe wita wabuze ibindi byana mana.